Bifurije ibihe byiza mwese bakomeza kugenda mubana natwe mu nkuru n'ibiganiro byacu bitandukanye. Navuga ko ari inkuru itugezeho uyu mwanya, aho umuturage aparitse imodoka hanyuma ikaza guhita ifatwa n'inkongi y'umuriro igashya yose igakongoka. Ibi bibereye Kimironko Nyagatovu, mu mudugudu w'Urugwiro, niho uyu umushoferi yaraparitse imodoka hanyuma iza gufatwa n'inkongi y'umuriro. Cyakora ku bw'amahirwe nta muntu uburiyemo ubuzima. Ni igihombo nyine gikomeye cyane mu by'ukuri, ariko kandi nanone nibyo bahora bakangurira abashoferi kujya mu bwishingizi kugira ngo imodoka ya mu gihe igize ikibazo bize kuba byakoroha kugira ngo ubashe kongera kubona uko wabona iyindi. Uyu mushoferi rero mu by'ukuri no gushimira Imana nabyo birashoboka kubera ko agize amahirwe ntahiremo, kuko turabizi ko hari benshi bajya bahira mu modoka rwose igashya igakongoka kandi bayirimo, ariko ni umugisha yagize kuba atahiriyemo. Ariko nanone nyine tukabyita ibyago bikomeye, kubura imodoka burya ni ikintu gikomeye, kongera kubona iyindi nabyo ntabwo biba byoroshye. Ni imodoka rero ihiye rwose irakongoka, abazimya bahageze ariko basanze mu by'ukuri ntacyo kuramira, bagerageje kuzimya ariko biragaragara ko yari yamaze gufatwa cyane ku buryo bukomeye cyane. Ngayo nguko rero ubwo uyu nyiri iyi modoka tumwihanganishe. Mbega umwakuwe iparitse irikoze irashya, iparitse itagize ite irikoze irashya. Iparitse irikoze irashya neza. Abagabo barahomba we. Imodoka irikora igashya nk'amashara neza. Irikora igashya nk'amashara pe.